ubwo namufashije ikingiye ko ndi ari ndi Burundi nta nibiceri wenda ngo namuherereze ibiceri ko nta biceri murusha nabwo se namufashije ikimana none se urumva gikintu nyine namufasha ari iki mu Rwanda bro kireka byibura turi kumweho kuri Telema nese ubwo namufaye nese ko wabonye ibintu yanditse ngo namufashije namufashije ikimana DC TV Rwanda je nabibonye nyine bira by'ibitangaza makuru ndamwandikira nda boroka bisabyoreka ko gukomeza kubiposting ambwira ngo nta hantu ngo yongera kubipost ndamwira nyine ni fo nawe biba biri kukuraburiza nyine kumva uhora uri guserera ntagari fresh niko namwandikiye ahantu hose ngo ni wowe ngo niwe wamufashije kuva mu bibazo kandi mana yasize hotel ibyumba hariya ibyishyuye iminsi ibiri bro yavuye hariya ukintu cyatumye ava hariya ni ukubera ko akazi yari afite mu Bubiligi kandi kamushyizeho pressure yo kuhagera kuko ni kure abatipe bari hariya bari baryamye bukeye mu gitondo urumva so namufashije ikingiye ko ndi ari ndi Burundi nta nibiceri wenda ngo namuherereze ibiceri ko nta biceri murusha nabwo se namufashije ikimana bro ngai ibaze nawe man ibaze noneho ngo ntagazongera guhura nanjye bro ubwo subwo abantu bari kumbaza ngo Briane wamukoze iki bro Briane ngiyewe ukubizi narinzi ko nzazana nawe hano me ngo yarazi kazazana ngo na Keniso what and what Keniso nubundi ikuza se nubundi ntiyaza batazanye ibyo se bihuriye man je nagufashe nka sinicu mbabaze Nagufashe nka sinici umbabare kubikubwira kabisa ntavuze si kubeye cyo uri kuzumbwira ibi ngibi Briane akavuga ngo Pazzo ngari kumufasha ibi bintu man what's going on none se urumva gikintu nyine namufasha ari iki mu Rwanda bro kireka byibura turi kumweho kuri Telema nese ubwo namufaye nese ko wabonye ibintu yanditse ngo namufashije ikimana Sawa wapi kabisa ibyo bintu nje ntahantu nahana hamwe muriye nabyo ahantu hose uva cyagiye byana bange nawe turongera ngo ntago bamwishyuye ngo yavuye kandi bro bamwihaye amafaranga arenga kuyo ari muri kontra man bari batipe bafite kontra bashaka kumushyira no hanze man sibyo bamuhaye amafaranga arengaho arangije arabateranya ngo yaje atishyuwe kandi nubundi yarabarakaje kubera ko bamuhaye amafaranga menshi nabo baravuga bati ewana nitwinanirirwa turiryamira turuhuke yihangane tuzagenda ro premier cyangwa rode mu Bubiligi ntago nahita mbyuka ngenda ntago babyuka bahita bagenda banywe urumva mana murabura kugira ngo noneho n'ahantu biratandukaniye Briane tuvugana ya voice note yanyohereje nyine ngo ari nge nta nubwo yambwiye ko ari ibintu bya danje kugera kuri level yo kuba mwara nyine yaraburi yarambwa ngo wa mujama ngo ntago ari kunyita ba namubuze ngo mu Bubiligi urumva nagomba gusubira mu Bubiligi uyu munsi ndabwo ari bityo sanse nabifashe mu mana ariko nkumva ari kubivuga ngo ira bihancanga none umpamagara roho y'Imana ndavuga ngiye kubera cyo kuvuga ngo uteri binakorwa gute sinzi ngo ari na he sinzi ngo bimeze gute amagara roho ndamwunganira roho bimeze ngo yaraburije ngo wa muji hanze kumwitaba wako niba nta kibazo bagize ni gutyo nge nabimubajijemo mana iyo sanse ni nayo sanse yabimbwiye ntabwo yabimbwiye nkaho ari ibintu binini kugira ngo mwitangazamakuru byo kujya he urumva ko nabita naniryamira nari twari tukirimbari yabimbajije mu gitondo tukirimbari mu Burundi Burundi abantu baryama batinze mita niryamye negutse gutya nge kwa kundi ubyuka mu gatondo narareba kuri phone yifashe mu ntoki ngo uhita umpamagara bimbwenge naranamenye ibyo ari byo naranareba n'abapost DC TV Rwanda ngende rero ku nkuru yanjye nshaka kuza kugaruka kugira ngo ko sindi butinde nshaka kunyaruka kugira ngo ibintu bigende neza cyane ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mwaka wa 2023 ku isaha neza mu gitondo zirengaho iminota 33 mwabonye post kuwakoresha urubuga rwa Twitter nirwo nza kwibandaho cyane
mwabonye post y'indende cyane y'umukobwa witwa DJ Briane. DJ Briane yarari mu gihugu cy'Ubudage ari ku post yagiyeho ubwo yarari mu rugendo ava mu Budage yerekeza mu gihugu cy'Ubiligi. Ni post ndende ariko yuzuyemo agahinda ndetse n'abantu benshi bagiye bakomandinga. Ni post yarebwe n'abantu 198 kurebwa kuri Twitter. Murabizi ko basigaye berekana abantu barebye post yawe. Iyi post ni post yazamuye amarangamutima y'abantu benshi bagiye batandukanye, ndetse aba bantu akaba ari bamwe mu bantu bakomezaga kugenda bamugirira impuhwe cyangwa se bavuga ati Briane warenganye, wagize ute, wagize ute. Ariko nge nkuko mpora mbababwira, nyuma y'inkuru haba hari indi nkuru. Nimukabone nicyo kintu nzapfa n'abantu kubona inkuru kayisamira hejuru, kubona inkuru kuvuga ubwo yavuze ari umustar reka mwumve. Ariko nyamara si impamya ko ari umuntu wivuga mabi hari ameza, ntabwo ibyo bishoboka. Nanone kandi kuri ndi ruhande baravuga ngo nta byera ngo de, no kuri company yari yatumiye DJ Briane nayo ndayigarukaho, nayo ndayigarukaho. Turebe Briane byagenze bite. Njye gukora iyi nkuru ntago nayo nakabonye amakuru yuzuye, ariko murabizi ko mwisitwe tubamo ya social media ya media ni ukutanguranwa. Mba ngira ngo ni ingira utuntu mba mbahayeho mu gihe nkiri kwegeranya ibindi ndetse n'ibimenyetso bindi simusiga, ariko mu gihe nkiri kubitegura magomba kuwabonja. Yes, babyita kubonja abantu muzi mujya mugera ahantu bacuruza utuntu tw'utunyobwa n'uduki akantu bita kubonja, kumwumvisha nyine uburyohe bw'icyo kintu giye kumuha, yaryoherwa akahitagura, yabihirwa akigendera. Mba ngomba kubabonja kugira mugire ikintu mumenyaho. Nyuma y'inkuru rero haba hari indi nkuru. Uyu DJ Briane yahagurutse mu Rwanda, we n'umuhanzi witwa Sosho Mura bagiye kujya gukorera tour muri Europe. Hari n'abantu bashobora kwita bibaza ati se ugera Belgique ute, ukagera mu Budage ute, ukagera gute, ibyangombwa bibonye gute? Abiriya bihugu biba mu cyo bita Schengen. Ni Schengen sinzi ukuntu babivuga, ariko ni nkuko suppose like ni nko kuvuga East Africa, umuryango nyine w'ibihugu bigize Schengen, ibintu nk'ibyo. Ni nko tuvuga umuryango w'ibihugu bigize East Africa cyangwa akarere k'Iburasirazuba. Nuko ngo uburyo biba bimeze ku makuru mfite, kuko sindurira indege, ku makuru mfite nuko iyo ubonye visa ya kimwe muri ibyo bihugu bigize uwo muryango ngo ube wemere kwinjira mu kindi gihugu. Tuvuguruye niba ubonye visa yo kwinjira muri East Africa ukinjira nko mu Rwanda, yenda abagiye muri ibyo bihugu muraza kubidusobanura muri comment, wo muraza kubitubwira abantu ba travelinze muri ibyo bihugu, ukabona nka visa yo mu Rwanda, ariko nanuka wemere ko wajya muri Uganda, wajya muri Congo, ukaba wajya muri Tanzania, mu bihugu bigize East Africa, nta kindi cyangombwa watswe. Ningo muri East Africa nk'ubu ngubu twebwe twemera kwinjira mu kindi gihugu dukoresheje indangamuntu. Hanyuma rezo babonye ibyo byangombwa berekeza mu gihugu cy'Ububiligi, niho bashikiye bajyanye n'indege ya Rwandeya. Aba bombi bari bafite ibitaramo bigiye bitandukanye mu bihugu bitandukanye, birimo German, birimo Germany n'Ubudage, birimo Belgique, Ububiligi, birimo za Pologne n'ibindi. Abangaba batumiwe na company yitwa Nadi Progress. Iyi ni company isanzwe itumira abahanzi bakajya gutaramira muri biriya bihugu. Ahanini ku makuru mfite ntizeye neza, bavuga ko iri based muri German mu Budage, akaba ariyo yari yatumiye aba bahanzi ndetse n'umu DJ Briane. Hanyuma rero urugendo rwagenze neza bashikira mu gihugu. Ariko mbere y'uko tugera mu rugendo, wanza nkasoma post kugira ngo tugende tugendana wumva neza ahantu turi kwerekeza. Kambanze tusome post ya DJ Briane, none tugende tugendana wumva aho ibintu biri kujya. Twe kuhera hejuru kuko hari abantu badakoresha Twitter, hari abantu badakoresha Instagram, hari abantu badakoresha iki, ariko ukabuguye no kuri inkuru yanjye gutya direct utazi n'ukuntu ibintu byagenze. Ya post ndende ifite paragraph 1, 2, 3, 4, 5, 6 paragraph 6. Ariko muri post nta kintu yerura ngo avugemo, ariko reka tuyisome. Noneho nimara kuyisoma buri paragraph ndagenda nyisoma nkusobanura ibiri inyuma y'iyo paragraph. Twagiye yaratangiye ati mu gahinda kenshi n'amarira menshi nandikanye ibi, Imana izambabarire, sinzagira ibintu cyangwa se ikintu nongera guhuriramo n'umuhanzi Sosho Mura bavanye mu Rwanda. Naho iby'iyi company Nadi Progress
yadutumiye muri German hari abantu bagifite ubugome ku buryo no kuguhitana babishoboye babikora ibyayo nzabibabwira hatavuyemo na kimwe iri joro rya tariki 31 ni joro ryambereye ribi nzapfa ntibagiwe mu buzima bwanjye mwabantu iyo hatabaho imana ikidushyizeho amaboko ngo ngire na King Pazzo yarari Kigali we nge na King Pazzo wamfashije izina Briane mwari kuzumva ngo yarabuze cyangwa se yanapfuyemo kimwe ikindi nubwo bagiye bansaba ngo nzabiceceke ngo nukwiteza abantu ariko ibyiri joro nimbona bindenze amahoro nzabivuga pe ibi byose mbyanditse nta network mfite mu nzira za German ntazi ariko aho muri bubibonere ndaba nabaye amahoro mu bisanzwe nagombaga kujya muri Europe ari nje na King Pazzo hamwe na Kenny Soul gusa siko byagenze nimwabonye ari nge na Soshomura ukuri kose hatavuyemo nakantu nakamwe nzakababwira aho ndi simpazi ubu gusa aho muri bubonere ibi ndaba ndi muzima kandi meze neza kuko ndaba nabonye network ibindi imana indinde nzabaha makuru kuva tugera iburayi kugera kuno munota kandi umwaka mushya muhire niba ndi bugeremo amahoro iyi ni post amakuru mfite yayanditse ku itariki 31 kandi mumva ko yarari mu nzira iva amakuru mfite yari mu nzira iva German ijya Belgique yagenze bite rero kugira ngo uyu DJ Brian yisange muri situation DJ Brian yagombaga gukora tour koko akabanza ku itariki 27 mu gihugu cy'Ubudage indege yabagejeje mbere mu gihugu cya Belgique amakuru mfite avuga ko bageze Belgique hari umwe mu banyarwanda bariyo usanzwe n'ubundi utegura ibitaramo byuwitwa ibitaramo agatumira abantu hariya muri Belgique ngo bagezeyo babasamira hejuru batangira kubizeza ibitangaza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko Briane we ko bwari ubwa mbere we byaroroshye kumukonveka mu gihe Soshomura we butari ubwa mbere we yabashije kubimanaginga ndetse anabyitwaramo nkuko yabyitwayemo ku itariki 27 rero ku itariki 27 DJ Briane ndetse na Soshomura bagombaga kuva mu Bubiligi bakerekeza mu gihugu cy'Ubudage aho bagombaga kujya gutangira tour ni company cyase ni company ya Nadi Progress mukuva Belgique bajya German ni urugendo rutoroshye dushobora no kureba tukamenya ngo amasaha nangahe hagati kugira ngo impamvu ngiye kureba ayo masaha nuko iriya post ya 030 ariko tukayibona ku isaha ya 4 ku itariki ya mbere Belgique OK Ndimanda reba ndebe urugendo rurimo Harimo ibirometero 426 n'ibice 83 nibyo birometero biri hagati y'Ububiligi ndetse n'Ubudage ariko ushobora kuvuga ngo ni hagati y'Ububiligi n'Ubudage nyamara udeka tureka turebe Brussels tu harya murwa mukuru w'Ubudage witwa muki ni munici ni hehe ni Iberia ha Berlin conference mise Brussels Brussels to Berlin to Berlin mu modoka Karo kose tugende tukaribaho. Aha.
kuhagenda muri train munuza muri ukoresheje ukoresheje gari ya moshi ni amasaha 10:17. Abangaba rero bagombaga kuva muri Belgique akagenda ayo masaha berekeza mu Budage aho bari bateguriye hoteli ndetse no kwitabwaho mu buryo bumwe cyangwa subundi kugira ngo bakore ibyari byabazanye. Ibi ngibi aho kugira ngo baze na gari ya moshi, company ya Nad Progress ku makuru mfite yaba providing uburyo kibagomba kuza bazana private car, bazana imodoka yihariye ariko baciye ubutaka. Noneho mukuza n'imodoka yihariye bageze mu Budage ku itariki 27/7. Bagombaga gukora tour, gutangira tour bagombaga kuba bafite mu bihugu byinshi bigiye bitandukanye nababwiye hejuru. Ibi ngibi siko byari byagenze, mwibuke ko hari Abanyarwanda bari babakiye muri Belgique. Abangaba ngo bari bari kwizeza ibitangaza n'ibindi bintu by'umurengera uwitwa DJ Briane ndetse n'uwitwa Soshomura. Kandi ikindi kandi mwibuke ko zino aba bantu bategura ibitaramo mu Burayi abenshi babahanganye kuma ngo atumiye icyamamare undi ntiyagitumiye ngo bimeze gutya na gutya na gutya, ibintu bya vina yivinyi n'ibintu nk'ibyo ngibyo nagukanugaza uretse nabo mu Budage nabo mu Rwanda nabonye barabitangiye ha muntu asigaye ko tegura igitaramo bikaba nkaho hari ikindi kintu undi mushoramari nagategura ikindi kugyangamo akagitegura atagamije kunguka akagikora ugagamije kugukoma mu nkokora kugyango utagira ikintu wunguka kuko yenda yanetse akamenya ngo ubushobozi bw'uyu buvahe yarageza akagukoresha isu akagutangisha isura mbi kuri company yenda z'abatera nkunga ngo rikuvuga iby'i Kigali kugyango utaha ntibazongere kukwizera. Icyo cyo kimaze iminsi n'icyo kintu tuzakivugaho nacyo nitugira amahirwe. Hanyuma bageze muri Belgique bari bakodesherejwe hoteli ku makuru mfite nagerageje guhamagara abantu muri Nad Progress nta numwe wigeze unyitaba banze kumvugisha Soshomura na DJ Briane bo butuvugana bari mu ndege ntabwo barahaguruka kuko barahaguruka bafite amatike ya Rwanda yabaza kuzana nayo ariko bwo ntabwo byari kunyorohera ariko nubundi nabo ni bakigera i Kigali nabo nzabashaka. Nagerageje gukontakta nyabona abantu bo muri izi company nkamwe kuko kuki mudatanga statement byibuze ngo nabantu bagire icyo babona. Kandi ikindi cya kabiri ntabwo tubona amakuru aturuka muri izo company zanyu, tumenye ngo wa mugana izo company zibayeho zite biba byagenze bite uretse kubera ngo bagiye batumiye mu bitaramo bagize bate ntituzi ngo ziyoborwa zite bigenda bite ibintu nk'ibyo ngibyo. Nagerageje no kubakontakta yaba kuri platform zabo zose nta nimwe bigeze babasha kugira ariko nkanje muranzi ko neza ko inkuru kugira ngo inche mu matwi gutyo gusigene nta nakanunu menye biba bigoranye. Nakoze mu bandi banshuti banje bari muri biriya bihugu nti mume kwido ni duho gatoya ariko nyine ko impamvu nabwiye ni ukubabongera nuko nabo bwa batari bafite information zuzuye yera njye amahirwe nka contactana nawo abantu muri Nad Progress cyangwa se nka contactana na version yaba abantu b'ikigali bo yaba b'ikigali bo bazayitangira ariko bari bari muri bira bihugu tugomba kugira uburyo ki uburyo bumwe cyangwa se ubundi tuganiramo nabo byagenze bite rero bageze mu Budage nibwo mwabonaga afite za shisha n'ibiki byose afata aka video bakumukurikira kuri social media avuga ko hagomba gushya ibyo koko niko byagenze bari bameze neza bari bafite hotel ngo yishyuriwe kugera ku itariki 2 z'ukwezi kwa mbere. Ibyo bintu nibwo batangiye izo process nanone zo kubategura ibindi bitaramo muri Belgique ku itariki 30 ubundi kwihuta kugira ngere kuri post ku itariki 30 bara performinze ariko ya kampani yabatumiye itegura na after party yo ku itariki 31 bagombaga kujyamo. Soshomura na DJ Briane barakubise rwose ariko n'ubwitabire bw'abantu ntibwakwitabira
after party preto babonye batitabiriye abantu nibwo abo muri Belgique kuko babikurikiraniye hafi ba contacte DJ Briane kuko social mura ngo makuru mfite ngo yari yabyanze social mura akavuga ati mfitanye contract n'abantu kandi we kuko amenyereye hariya abazi umushakira kuri n'umushakira gusenya mugenzi we bace kuri Briane we biramworohera bace kuri social mura we biranga Briane bamubwiye iki rero Briane bavuganye ko akweka bavuge no mu mazina naringe kuvuga ngo rekane kugenda mvuga abantu mu mazina ku itariki 31 uyitwa Nana mu kabari kitwa na lounge yateguye ko DJ Briane azajya gucuranga ni muri Belgique mu Bubiligi kandi mwuke ku itariki 31 yarafite after party y'ikirori yagombaga kwitabira mu Budage undi nawe agishyira on the same date ariko icyaje kuba mu niki mwabonye post avuga ngo ngora ahantu hatari network atano uburyo ki yabuze ukuna ava ahantu ari ngo nahantu ari ntahazi muri gari ya moshi ku makuru mfite ku bantu mu traveling hariya ngo mu gari ya moshi una ama network abarimo hanyuma rero Briane yahise yegera abana de progress ngarababwira ngo atangira kubaka ngo amafaranga ari extra yo ku mafaranga bari bemeranyijwe ati ni mutampa amafaranga kuko yari yabonye ikindi kiraka mu Bubiligi ati ni mutampa amafaranga nago biri bukunde ariko nanone ngo bigakubitira kuvuga ngo Public yari yiteze mu Budage nk'umustari nk'icyamamare uburyo yagombaga kwakirwamo abantu bose basaze nyine kuri Kigali buri wese ucangwa Briane yasanze FM yarafite Kigali itanukanye ni afite Belgique nibi niyo afite mu Budage none kandi akaba nano abo muri Belgique baramubwiraga ati muri Belgique niho hari ibintu bya danje bikakubitira ko ngo hari tantebo yahawemo impano muri Belgique y'abashuti yarahujwe n'uwitwa Soshomura kuko yarahamenyereye ari naho hantu bavuga ngo yahereye yataka Soshomura amubwira ngo nta kintu yamufashe cyane kintu agize ngo kandi abashuti ba Soshomura aribo bagize uruhare mu kumuha iyo mpano ya tantebo bayiha Briane none abona FM yo muri Berlin yo mu Budage itandukanye niyo mu Bubiligi aravuga ati ibi ntabirimo ari extra ngatagi kwaka amafaranga ari extra abamutumira aravuga ati Briane ariko nanone ibintu kabya byatangiriye Kigali ubwo yabonaga visa kuko ngo akimara Briane akimara kubona visa ewan ngo na post yari yapininze kuri Instagram yiwe yayisayikuraho muri kubyumva hanyuma rero n'iryo joro ryo kwita 31 ari nabwo yandika giya post ari muri gari ya moshi yagenze bite DJ Briane yahise yivumbura avuga ko atari bugaragare muri iyo after party yo kwita 31 amaze kwivumbura nibwo yahise ahamagara mu babo mu Bubiligi ubwo yarari mu gukontakta nako kabari kana na lounge ababwira ko agiye kuza noneho ahitabwira ba bandi bo mu Budage ati nje sindirimba sindi bucurange sindi bugaruke muri iyo after party ni mu provide ngira uburyo nsubira mu Bubiligi kuko bari batangiye gushwana nabo bantu ngo nabo barakaye ewan ngo barabareba gukavuga atanu cyambe cyo yabatumye abantu igitaramo kirahombye yego ndabivuga cyarahombye cyo mu Budage cyarahombye ariko ngafite pari yo ku makuru mfite ngo yaritabiriwe niba mwabonye na message de kati igeze gupostinga ya yumwe mu bantu bavuga indi version ngo yaritabiriweho none uriya mukobwa rero uriya mukobwa ngo ntashobotse aba abwiye babandi Nad Progress bati nje ni mu providing uburyo mve German nigire Belgique aha hantu naharambiwe abo muri Nad Progress Briane we yari yiteze ko bamuteba musubiza nabwo ko yaje muri private car ataje muri gari ya moshi ariko ababwiye ko ashaka gusubirayo nabo baramubwira ati wanze kuririmba wanze kugaragara muri event yacu natwe ntago tuguha imodoka ikujyana mu Bubiligi Briane biramurakaza bimurakaje icyo kintu icyo abantu bamukoreye ndamuvuga amazina ngo witwa Patrick
uwitwa Patrick niwe wahise akatishiriza itike DJ Briane imukura German imujyana Belgique kandi uwo Patrick nundi amakuru mfite ari kuri Cote ya Nadi Progress yari fitanye ibibazo na DJ Briane ari naho muri post muri statement na somye ya Briane avugamo ngo iyo ndagira King Pazzo ngo wamuje nabantu bajya nyamara uwo Patrick ngo yari kuri nuza ya Cote ya Nadi Progress ari naho mukatishije itike imukura German imusubiza Belgique muri uwo mujinya rero kuva ko abantu muri Germany batamuhaye agaciro nyine nk'umustari nk'icyamamare batamuhaye caring batagize bate nibwo yahise asohoka muri hotel ajya kwifata mu video avuga ko ari mu mbeho nyamara ari mu mbeho atutse muri hotel yishyuriye kugera ku itariki ebyiri ajya gufata ama video ajya gukora muri ka kabari kana na lounge ibintu byose zira post kugira ngo muzibone bigende kuriya nibiki nibwo ibintu byose byakomeje kugenda avuga ngo nzavuga yaragiye aho Belgique soshomura amusiga mu Budage kumakuru mfite ubwo ndi gukora iyi nkuru bombi bari kwitegura kugaruka mu Rwanda kandi bafite itike zimwe za Rwandeye so Briane afite kugera Kigali akavugira ibyo avuga azanashyira hanze even na Soshomura nawe hari ibyo azavuga even no kuri ya company nayo ifite ibyo izavuga hari amakuru nkiri gutohoza nuko naringiye muri gahunda n'even n'ikirekire cyakiri kwanga ni gukora ubwenge nyine mba ni mutuntu twinshi hari amakuru nkiri kwegeranya yibigendanye ningira amahirwe ndabona contract ari umuntu wabinyemereye hari umuntu wari wabinyemereye ko yaza ku ninchuti yabo bombi yaza kureba uko ashora kumuza nabo bantu muri Nadi Progress bakama version yabo kuko kugeza ubu ngusi ndabona version yabo cyangwa se abo ku ruhande rwa ba DJ Briane nawe yagize mwongosha akamubwira n'ice kayimpa naza nkayibagezaho ariko be kubayobya be kubabwira ibintu byose bitumvikana be kugira bate icyo kintu ku munsi wo kwa kane nzaba namenya makuru yose donc akamugafate nk'akabonjo ndababongeje ariko ni abantu bekaze kuri social media bavuga ibyaho ngo muhitemo bisamira mu kirere nabo bakoze kuko makuru mfite baturutse Kigali bishyuriwe ibintu byose bameze neza baraza ni even no kugenda basiga icyasha kuri iyo company sometimes twese turi abantu ntago ibintu twabikora ngo bibe perfect uko tubishaka ariko tuba tugomba kugira uburyo kitwitwaramo so reka mbabonge kuri aka gace and then ndabaha version ya kabiri ku munsi wo kwa kane ndakomeza kubabwira ko mbafitiye company cyase mbafitiye imodoka zikodeshwa ku mafaranga make ashoboka muri iki gihugu nshobora kugura imodoka ku 20,000 ibaze icyo kintu imodoka ku 20,000 ku munsi byo nta hantu biba muri Kigali muve muri abantu bababesha ngo imodoka ngo zacu zashize za kampani z'ibihuha hoya nyandikira kuri 0-7-3-8-5-8-15 cyo no kugura imodoka ku kwezi kose iminsi 30 ku 400,000 ibihumbi 400 kandi igize ikibazo umutekinisiye wacu abari tayari kugusanga aho kigiriye hose urumva ibyo bintu muri 2023 ibintu tugomba kubyoroshya tugakubita hasi tukagira gute even no kuri services za YouTube muri no minsi ndimo ndateganya turimo turabitegura ko ha aga promotion na services twatangiraga nk'150 tukayishya nko ku 130 ariko aga promotion kadashobora kumara nk'ibyumweru bitatu ubwo umunsi nagashyize ku mugaragaro nyine muzabibamenyesha ariko ntugire stress z'ibijyanye n'ikinyabiziga ntugire stress zo kuvuga ngo ariko ngo uko nashaka imodoka ngo nkayibura dufite imodoka nyinshi kandi ushobora kuba n'igihe icyo ari cyo cyose nyandikira kuri 0-7-3-8-5-8-15 ubundi nguhe imodoka ubundi wigire muri gahunda zawe utekanye umeze neza nta stress nta kiniki abantu babahenda mutandukane nabo muri 2023 aba babesha n'ibiki mugire ibihe byiza kandi nkomeze kugera mbifuriza umwaka mushya muhire.